erega reka umbwire aba bantu barimo baricira ibintu babisanze ari amaho tukabijemo bituruhije ndibuka ko araho nageze twatangiye mu gitondo tugenda tugeraho saa munani saa cyenda tugiye gutangira amateraniro tugiye gutangira amateraniro ndembye cyane kandi nabaga ndwaye n'igifu cyinshi ariko buriya hari ukuntu imana izi kugenda nibuka ko mfite hari umunyu witwa ingezi cyangwa se bamwita gikukuru nk'iyo paruwasi ubundi nayirore irahita ingaruka ariko sinayivuga noneho nibuka ko mufite ndawufata tugiye gutangira iteraniro ndawuhekenya kubera gucika intege wananiwe gucika intege no kumva ntari bubashe guhagarara muganga araza arambwira ati ugiye kuzataha ejo kuwa gatatu ariko nutaha ntuzanyeganyege uzaryama amezi abiri nta maraso ufite kandi ntunyeganyega cyane uruguma ruzatanyuka numva ko bimbwiye kuwa kabiri kuwa gatatu haje umuhanuzi ambwira ati imana yavuze ngo urwo rugo ruzabukira ari uko ugiye mu ruhengeri ngirira ahantu bita gahunga njya ntarama njya butaro njya buteti njya kinyababa njya gitenga urumva njya kirambo nkomeza kuri ndusu ndazamuka nkomeza rwa mikeri ngera inyakinama urumva amazi nkomeza rwa ahantu uwo bita mu ijenda no mu mukamira nyamara se uburyo bwo gutega bwo bwari bwaraboneka nta na buke ni ya maguru imisozi kandi imbeho yawe aho bita ikinyababa imbeho yaranyicaga nkumviragira no mu rugo mbese za paruwasi izindi nabanje umunani ntawanyozaga ntawashyiragaho umuti nahoraga mpakenyereyeho ndebye ngiye muri wese nsanga igipfuko cyabuye ubwo ni ukuba gacaca yo mu mwuka nayo itangiye bibiri kane mu kwezi kwa kane gacaca ya leta itangira bibiri gatanu mu kwa gatatu ibyo rwose nzabwira abicanyi ariko abazarihisha si nzabavuga imana yabwiye ati ntabwo uzabavuga ntabwo nzabavuga pe shaka abandi bene wabo bababwire ariko njye ntabwo nzababwira imana yavuga uturanze indanze kanagandwa barantumyeho ndabona ntibaramfunze birarangiye ariko nk'abantu ubona bavuze ko bacika cumuwe n'ubuna babugiraga iki mani itibavugeho itibavugeho ndagenda rero narahageze nageze n'aho perezida yavukiye n'amashuri bize muri uganda ngezeyo umva icyanyishe narahageze mpasanga abantu b'iwacu nzi bagiye ari interahamwe bacitse mu gihugu bankubise amaso gusa buriya ni igikoresho ni ukuri ko imana nta muntu wari wara umuntu yakubwira ukajya kuvuga biriya wowe reka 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 imana nyine yarambwiye ngo hari abantu igiye kubaha amabarwa ubu muri iyi minsi ni ubutumwa mvuga ndabwira abantu ngo bikingize imana yarambwiye ngo abantu bihutire gushakisha ikimenyetso ngo iminsi iri imbere n'ikoranabuhanga rije turabasuje mwese abadukurikiye aho muri hirya no hino tubahaye ikaze muri iki kiganiro ngende iteje n'ubiringi imana mumeze neza twizere ko mukomeye ni kumwe n'uyu mubyeyi muri kubona nyuma y'igihe kinini kabisa twifuza guhura nawe turabonanye ni umumama abantu benshi bashobora kuba bazi amaze kuba mukuru ariko niba ku itorero ryaho usengera atarageze niba uri mu rwanda wenda ni nk'amatorero make ashobora kuba ataragezeho ikindi noneho uretse nawe mu rwanda abantu muri burundi mushobora kuba mumuzi kuko henshi yagiye ahaca no mu yandi matorero tuguhaye ikaze muri aho neza murakomeye turakomeye cyane turashima yesu mumeze gute rero nyuma y'igihe kirekire abantu batabona muracyari babandi bakera bavuga ubutumwa ariko usibye ko ntahabonekaga nk'aha kuri izi kamera nakomeje umurimo w'imana rwose kuba cyagiye ntabwo ndarekera muracyagenda mu matorero cyane cyane byiza cyane sinigeze mpagarara hariho abantu bashobora kuba bakubonye vuba cyangwa bakongera umunsi bwa mbere ko hariho generasiyo z'abana bakiri batoya batabazi ariko umuntu akwivuga amazina yitwa wagira yesu janine ndi umukristo kazi muri paruwasi ya rango mu itorero rya rango mu karere k'ubugesera aho bakunze kwita kuruhuha niho nibereye ariko abantu bamwe bari bazi ko ndi uw'ikibungu kubera ko wigeze kubayo ntangira ivugabutumwa ngo niho mvuka hari ubutumwa bwa mugana bavuga kuvuga ngo ni uw'ikibungu ikabarondo niho mvuka ariko narahavuye
ubusiga utuye Bugesera nta nubwo ari ubugishwe ni Kigali nigeze kuhaba narahabaye ndi ubuzima bwacu budutegeka kwimuka maze nk'imyaka nk'itandatu nimutse ya turabashimiye rero kandi twishimiye kuganira namwe gutangira iki kiganiro reka dusabe Imana ibizibane natwe dusengere kugira Imana ibe mu rugero dushyigikiye tugushimiye neza yawe yatunyira ku musaraba kugira ngo twebwe tuhaboneke turaguhimbaje cyane amaraso yawe niyo yatwetunganije turagushimiye cyane ubuntu bwawe nibwo bwadushatse buratubona haleluya ababyeyi bacu ntibari bakutweretse imiryango n'amafaranga abantu batunga ntibajya bamukuboneramo ahubwo ubuntu bwawe gusa nibwo bwagiye budukiza kandi tugushimiye ubuntu bwaduhaye ijambo twatwicaye ahangaha turagusabye kugira ngo umwami we nyiri ijambo umanuke uganire uganirize abantu bawe nubwo tugiye kuvugira ariko bizagira henshi dukeneye yuko umwami imbaraga zawe zizakwirakwiza ijambo ryawe kandi natwe dukeneye umwuka wera w'umuhanga kugira ngo ahange muri twebwe turanashaka ubwenge kugira ngo bwinjire mu mitima yacu ibyo tuvuga byose ikiganiro mana kiboneke mu bwenge buvuye wawe mu ijuru kwirukanya shitani n'imyuka y'imibi yose uko yashaka kurogoya ikurweho n'imbaraga z'Imana duhamagaye Imana n'umwana n'umwuka wera mugire neza imitima yacu uyu mwanya twicaye aha tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen ya turatangira rero tuganira none mwari wivuze buriya mwatangiye ivuga ubutumwa ryari kubera ko abantu mbere yuko wenda tuza kugera no mu bindi tubuze kuganiraho byinshi abantu ngiye nk'umenya bwa mbere twari wari waje ku itorero ry'iwacu aho nabaga icyo gihe njya nkunda kubikubwira ukaba yatese ko mba ari kera cyane ariko hari umwana utubwira ubutumwa bwavugaga ngo umuntu nankorera ankurikire kugira ngo hari za 2010 gutyo cyangwa 2009 ariko uri mu bantu bazwi wigeze ku hari agase hari gasete yawe nigeze kubona ya kera iyo umugeni urwaye amavunja utangira ivuga ubutumwa buri hari nka ryari utangira kuzenguka kuri ndumva nshaka kubanza kwivuga neza buriya ntabwo nivuze neza reka nisubiremo ndi umubyeyi ni umubyeyi ufite abana bane ariko hashize imyaka 31 umutware cyangwa se umugabo yaritabye Imana ndi mukuru rero umwana wanjye wa mbere afite imyaka 37 wa nyuma afite 31 mfite abakwe babiri n'umukazana umwe n'abuzukuru batandatu mfite imyaka 61 ndakuze rero njya nkunda kubwira abantu ngo naka gasura mfite gaterwa n'ijambo rivuga ngo kandi abashaka kubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora neza badacogora iyo ukoreye Imana neza udacogora iguhemba kudasaza vuba kugira ngo ibintu byawe uzavuga utazabivuga urinjije ariko ndakuze rwose impamvu rero nkunda kuvuga n'imyaka n'ibyo njye naritegereje rwose mbona abantu tungana barashaje njya mbabona b'abagore nabonyemo n'abagabo ubona rwose bagiye basaza ariko njye nyine n'ubwo ntakiri mutoya ariko ubona ifite amakano ifite ukuntu yabigenje imyaka 61 ni myinshi cyane ariko Yesu yangiriye neza ndi umuvuga butumwa rero ndi n'umuririmbyi ndi n'umudiyakoni ndi umunyamasengesho kazi nyobora n'abagore b'ibana muri paruwasi yacu basigaye babyita ngo uri minisitiri w'abagore y'abagore b'ibana muri paruwasi yose ndirimba muri korali Beteli korali nziza cyane nkunda kuruhuha yitwa Rango muri Rango ngo ndumva nana basuhuza abaririmbyi banjye ndabakunda cyane barabibona mutangira ivuga ubutumwa kuri ya twatangiye kujya tubabona buriya hari nka ryari nabizi ko hari ubuhamya bwabibanjirije wajya kutubwira ariko njye ndaza kwita cyane ku kijyanye n'ivuga butumwa n'umurimo ubundi ngiye ivuga butumwa naritangiye 96 burya nibwo natangiye mwebwe mwambonye narazengurutse kuko natangiye ivuga butumwa mpera ku kibuye we nabanje kuzenguruka amaparuwasi makeya y'iwacu ariko akunda igihe umuntu atangira bamwe basa n'abatabyemera babona bisa n'ibitazakomeza ariko biranga birakomera noneho bigeje nko muri za 98 nibwo natangiye
kibuye sinzi niba nakunze no kubira ntangira ururembo rwitwaga kibuye kibuye mpora paruwasi 19 hari kera cyane buriya nkuru ya muhanda ugana za Ngororero ujya kibuye ugakomeza Karongi nta kaburimbo yarimo nabuye ikibungo rwose wa mwana ibintu sinabireka narabiruhiye nakora rero kandi ubwo uburyo twagendaga byabagara amaguru gusa nimbikubwira ntuze kubyumva nka brage na mu byuti ni bimwe by'abantu bavuga bakaje ye buriya mu bintu bibaho ibintu by'Imana ntinya kubikabyamo kubiyongera no kubigabanya kuko mba nanga ko nazagirana n'Imana urubanza cyane ko nta n'ikindi kintu mba mbyifuzamo yenda ngo mvuge ngo ni ibintu ni nkatisha ha harampinyunguye uya uvuga buriya abantu benshi hari abantu bambwiye ngo mvuge ukuri ngo kurenze ukuri ariko nta kuri kujya kurenga ukuri pe nuko ibintu byose mbivuga kubye nta bintu ngenda mbebera wenda nkirinda kuvuga ibibi by'imvugo nyandagazi ariko nkabivuga ntyo umuntu yande bakavuga atari ko ejo ndi hari umuntu wanyitegereje nari na nigishije ngo baza abantu nta kinya kandi abantu nigishije nyine niho batuye amaturo menshi cyane noneho rero baranakizwa tugene nabonye abantu hafi nka za 70 bashya noneho ndabwiye ko se kumbwiye ngo mbabaze nta kinya mbabagiye ubusa ngo ntubabarira n'abantu oya niburiya nyine iki byimba utagitonyoye ngo kivemo ibirimo imbere ntabwo gikira neza kubera no kubaze nta kinya ugakizwa ukanakorera Imana yindi ubuyomi bagwa ari myiza ukababara ariko nyumuka ruhuga noneho rero ubwo nyine twari dukomeje kibuyero ndayikora paruwasi 19 nagenze ifatana umutwara ko sinazisubiramo cyo koraho nibukaho nuko nahereye aho bita ibwakira muri nganzo niho nahereye nkomeza kugenda n'amaguru rero wambaza uti mwagendaga n'amaguru kuki 9:08 nta moto zayo imodoka yabaga iriho yavaga Nyabugogo ikagera Icyangugu za Rwanda nizo ubwo rero ngiye byansabaga ngiye ubu nagiye nkora umurimo ngenda hose hanyuma abantu batinya mu byaro mu cyo hose narahanyuze habi cyane ifoto yaho ntawayimbona ariko nkakora ngwaye kandi nanutse cyane mbabaye umurimo w'Imana ariko ndemera ndawukora 19 ndazirangiza ubu narakoze nanyoye igikoma cyo ku rusyo urusyo uraruzi hariya igikoma cyo ku rusyo ikijumba hari nk'aho nageraga nkasanga ikijumba cyaho kimaze umwaka kirangana n'urutoki gifite ibintu by'ibizinzigira iruhande ariko yari isi icyo gihe ubu kera nabwo urumva hashize imyaka igikoma nyine nta mashini gusya kurusyo hari naho nageraga nkasonza cyane ubwo urumba wenda ntibibwirije kugira ko babona nibuka ko atoro rimwe nagezemo ndariremba cyane ubonane kandi ubwo urugendo kugira ngo uve kuri paruwasi ugera kuri yindi wagendaga nk'amasaha 8 cyane bikomeye cyane nkananirwa cyane ariko ndihangana hari aho wageraga rero wakugenda mu masaha rero wahagera ugasanga nta niyo akantu bakoze kandi nturi bubabwira uti ni mumpe kareka eka ntabwo wabivuga rwose ugora cecekaga ndi gukoraho nageze twatangiye mu gitondo tugenda tugeraho saa 8 saa 9 tugiye gutangira amateraniro ndembye cyane kandi nabaga ndwaye n'igifu kinshi ariko buriya hari ukuntu Imana izi kugira nibuka ko mfite hari umunyu witwa ingezi cyangwa se bamwita gikukuru nk'iyo paruwasi ubundi nayirore irahita ingarukamo ariko sinayivuga noneho nibuka ko mufite ndabufata tugiye gutangira iteraniro ndabuhekenya kubera gucika intege wananiye gucika intege no kumva ntari bubashe guhagarara ndabuhekenya numbagizemo akabaraga kandi iyo narigishaga amasa ariko n'ubu ni uko wampaye wampaye rwose ukajya mu byo kwigisha ye n'amasaha ane yashira nk'ubu ngubu nari ndimo nzenguruka ururembo rwa Nyabisindu ariko aho nageraga ari nko kuwa gatandatu rwose atari ku cyumweru uyu munsi ku cyumweru bangamaho ko nazagahunda ariko kuwa gatandatu twawubyinaga koko kandi witeka ngire neza sinjya muri ibyo mvuga erega ejo ko nabwiye abantu buriya kubura ibyo uvuga biterwa no kumwuka umwuka iyo agiye iyo nta bihe byiza ufite kumva ntacyo kuvuga gihari
usubira mu byo wavuze ejo ariko nagize amahirwe ajya Imana yaramfashije zakomeza imfashe kukuntereka nka ukwambira ngo ubwo ijambo ry'Imana bihita byizana kandi nza kubivuga numva afite ubwoba kwese ubwo kongera bibonara ariko upfa kuyemerera gusa Mwaka wera agahita sana. Yo mpamvu rero nagiye ngira nk'amahirwe y'ibintu by'ivuga butumwa ibyiciro bigenda bisimburanya bisimburana buri cyiciro kidasa n'ikindi. Buri hari impamvu abantu bamwe mwivuga butumwa abantu babahaga. Ni kubera kuvuga icyo wavuze ejo. N'ejo wundi ukagisubiramo. N'ejo wundi uri ukagisubiramo. Bituma rero baguhaga ariko njyewe Imana yaramfashije ntabarampaga nubwo nta ntambara zibura. Ariko mba numva ari byiza kandi umwuka icyabereyeho wa mwana we abereyeho kugira ngo ahinduranye mba numva ibintu byoheye hano umwuka abereyeho guhinduranya agahinduranya amagambo niba umuntu mu gitondo yariye umuceri saa sita akenera kurya ibijumba ndavuga mu mubiri niba mu gitondo muri ibijumba saa sita murarya umuceri gutyo mugihe no mu mwuka rero burya ni ukopi tugize amahirwe mwabamwe twasenga Imana ikagiduha umwuka wera arahinduranye sinzi ahantu hambere hanari ndimo nigisha nkajya mbabwira ntumva rero ntabarimbyi buriya abatera amakorasi mutubabare muzajye gusenga musabe amagambo mashya musaba amagambo mashya kuko ni ibintu ngiye bitaryohera wenda nuko nisazi kubona abantu bajya hariya kuri tere umutezi w'ikorasi agatera igitero ibitero icumi bivuga kimwe wenda agatera Dawidi arakomeza aratamba bagombye kuvuga naho yatambiye bagombye kuvuga n'umwenda uko watakaye bagombye kuvuga n'icyatuma agatamba ibyo ayo makuru akazamo mu bitero ariko iyo bagiyeho nyine Dawidi arakomeza aratamba urumva none uko avuga uti se ubu koko iki gitera avuze hagashira iminota icumi n'indirimbo ntaranayizana ubwo abangamiye biratubabaza icyaduha abayobozi mukazajya mubiduhugurira kuko kubera ko nakunda kubona n'abaririmbyi wenda ngo bantumire mbahugure iyo bindenze mbivugira mu iteraniro nkavuga nti mwagombye gusenga kugira ngo nigendere mbone nibura nkavuzeho umurimbyi wasenze agira amagambo yiyongera noneho ubone niba ari Dawidi uri butambe akamenya yuko yatambaga ari sandukize umwenda se waraguye umugore se byagenze bitya ariko kakaba n'akantu kandi kagenda agahinduranya ahubwo unyibukije yuko ariko reka nifate na gatandatu ivuga butumwa uvuga umugeni si urwaye amavunja nicyo gihe ni kibuye nabitangira ikibumbe wacu ariko nyuma mbijyana ku kibuye muri paruwasi 19 rero wambwira uti ubwo uko twagendaga rero no kuvuga ngo mwageraga wenda tubugiye mugeze muri paruwasi nkaharara kabuga ubutumwa mu gitondo bakampa umuntu akikorera agakapu kanjye akamerekeza paruwasi iri he iyindi tugiye iri ku Kamonyi izo mu cyaro zose ziri kure cyane kwahagera rero w'umukuntu ntaruhukaga ngo twaraharaga bugacya akitahira nyine nkakomeza kandi nibwo aya matoro nzajyamo twakoze rero umurimo w'Imana gutyo ndetse nuko narangije rero Kibuye nkora Butare buriya naje mbuye i Butare ndagije paruwasi nibazari nka 18 gutyo nza numva ko ndangije ariko ngeze muhanga numvijwe yambwira ngo tahuye tujya mu Ruhengeri muhanga ndi mu modoka ngo utahe uhite ujya mu Ruhengeri mu izina rya Yesu ni mu izina rya nari ifite ibibazo cyane i Butare nari mpamaze amezi atatu naho gake ese nkakora nka paruwasi nka zirindwi maya ni magambo abana bari basize ikibungo nari abasize ikibungo badarutse bariya n'abandi ari batoya cyane uri Imana yangire neza ntabwo nayireka yarabaneza ubu rero kuba nabasize nka gutyo byabaga ari intambara mu miryango aho mvuka mu muryango aho nshaka mu itorero kandi koko zabaga zifatitse atuma umuntu wataye urugo bati bizugukizwa bati ibi ni ubusazi
hari nubwo miryango yawo nshaka nashatse bagiye kundega iwacu yeah arabura turi umuntu wanyu muzamujyane akugira ngo hora dusigira abantu iwacu nawe bati nuza tuzakwirukana ariko byarumvikana rwose byarumvikana gape sinjye mbarenga atazakwirukana ati ibintu urimo hamo ni ibiki nange ndagenda njya gusenga n'abantu imana wambabariye koko ibintu bavuze ko ari by'ukuri uyu murimo nkawureka nkarera abana babandi n'ubujwire yambira ngo mereke nzabavane uzabikora badahari mbabarira mana we nzabikora nabo mbarire niko kubikubwira nkuru nuko twicaye ndebe narababaye cyane uwo muri uyu murimo cyane sinawureka urwo rugendo rugenda leta n'umva kubera ko cyane ubwo rero nyine navuye imuhanga nanze nari mu modoka mbyo nti izina rya Yesu sinshobora kujya pe ndabone wajwiwe ntabwo nabyitaga Imana wajwiwe ndangije Kibuye nkoze Butare none ngo rinjye no mu Ruhengeri n'isi nagukunde ntabwo yibuka mu rugo uko bimeze kandi n'inzara no gusonza urumva njye nabayeho nkorera Imana ntashobora kuvuga ngo ni bamiki kandi n'ubu sindakora iyo ngeso buya ntungwa n'Imana uko kwishatse noneho rero ngeze mu nzira nanze ngeze no mu rugo nanze kuko nubaga n'ibinkomereye cyane no mu itorero byabaga bikomeye bavuga bati warajya he no kubera ubukene nabaga mfite n'ubupfakazi bakavuga bati buriya bajyanywe no gusabiriza bambeshyera kandi nabo sindasaba aho kugira ngo usabe nakuguza nakuguza nk'amafaranga ukayaguriza nkazayakwishyura ubwo yanda wazumugize imbabazi ukavuga uti yihorere banakuza nkubwira ngo usabe Imana yari yarigeze imbwira iti uzasaba nzagukubita uzaganya nzagukubita ibyanjye ni mwana umutima wanjye noneho rero hari 99 mu kwezi kwa karindwi Imana irambwira tuanze kujya mu Ruhengeri ndanze nirambira ngo wanze kujyaho agasozaje wunami ndabwe semana ko hunama abantu barebare ntunkagire unakunama nituzu ituzunamira nyihore mu kwa karindwi rero nibwo nafashwe n'uburwayi ubu ni inkoresha ijambo rivuga ngo Imana yaravuze abatazi kwivuga baryonda babeshya ariko niba bashaka kumenya ko Imana yavuga bazibuke iyo bagiye kuraguza bavayo bumvishijwe bavayo bumvishijwe rwose nta muntu ujya kuraguza ngo ave yatagize ikimubwira niba nyabingi na ryangombe byavuga Imana yari nyisirije ntiyavugira mu muntu kandi ikumbwira rero undi n'ubica umuntu kuhita ubavuga ngo umuntu wamuraguriraga ngo yari afite ijwihango rivugiramo ubwose niba yaragize ijwi rivugiramo kandi ryo kwa ryangombe ni ukuvuga yuko twebwe tutagira ijwi rivuye ku Mana ngo rivugire mu nyine iyo umuhoreje hari umuntu ugeze ambwira ngo wa mubyeyi ngo wize teoloji ngo ntuzanye gukoresha Imana yambwiye nasomye uzajya uterura ibyigisho ngo Imana yakubwiye se ngo Imana yavuze ngo Imana ngo nkawe ngo nguze Imana ahita ambwira antera ubwoba ngo Imana urayizi ngo urayi ntindayizi ni nyempuwe ngo gusi kuvugisha nkandi uvugisha nka Yeremiya na Ezekiyeli na Danyeli sibyo arambwira ngo bari asiko hari abagabo ngo uri iki njyewe umugabo yari Danyeli umugore yitwa muka Danyeli no mu Rwanda barabyitaga uretse ubabiretse umuntu yitwaga Musoni undi akitwa muka Musoni sibyo Ndori na Mukandori noneho rero ubwo ngubwo nyine nibwo nagiye nyine ariko numva ndabipinze hano mu kwa karindwi ndafatwa n'uburwayi ndarwara narwaye ndarwara ndwara ikintu mu nda naryama kikajya hanaza kikajya hanaza kikajya ikintu kiranshobera najya kwa muganga bajya kugikoraho kikabananira kuri bonane ya bibiri igihe bamperuka yabaye igihe buriya bari baraye bambaza ntabwo wari witeguye kugenda nari niteguye cyane njye nayo kubera n'ububagwa nari mfite n'uburwayi nubaga nibereye mu burwayi Imana nimfe gusa bari baraye bambaze ndavuga se koko abantu ubwo bavugaga ngo njyewe nitahire gusa ariko mu by'ukuri ubwo nari ndebye mfite ibiro 38 cyarandiye kirambabaza ngera mu biro 38 abaganga umuganga wa kimbazemo yagipima gutya akora cyakacyumba yakora mu kuboko munda ngacyari ikibyimba
cyari ikibyimba ariko njye nsobanurira abantu ntabwo ari cya kigimba kimwe bisanga umuntu iby'abagore b'abapfakazi reka reka nta naho cyari gishingiye wabyumvishije icyanyemeje ko atari cyo barambaze maze iminsi maririndwi iminsi irindwi uryamye kuwa kabiri muganga araza arambwira ati ugiye kuzataha ejo kuwa gatatu ariko nutaha ntuzanyeganyege uzaryama amezi abiri nta maraso ufite kandi ntunyeganyega cyane uruguma ruzatanyuka numva ko abimbwiye kuwa kabiri kuwa gatatu haje umuhanuzi arambwira ati imana yavuze ngo urwo rugo ruzabukira ari uko ugiye mu ruhengeri narabyibagiwe kera urumva ibintu nabwiwe cyenda n'icyenda mu kwezi kwa karindwi bakambaga kuri bonani za bibiri abimbwiye mwese naryaze n'umurobe ku ntumese uko kuwa gatatu nimugoroba haza undi arambwira ngo imana yambwiye icyo gise urwaye uzagikira ari uko ukijyanye mu ruhengeri mpita mbyibuka we kuwa gatatu naratashye bumva imbagwa kuwa kane njya kuri paruwasi kubwira umushumba wanjye ko naje kuwa gatanu nirirwa mu masengesho no kuwa gatandatu ku cyumweru nsubira kuri rejiyo kwa karekomandasiyo barayima kuwa mbere ntangira ruhengeri nkora paruwasi 22 uriya burwayi se bwaje guhita bukiriramo ariko se reka mbigutekerereze kwa kundi yamwiyo nzagenda nunamye urumva imbagwa ntigira itya ugenda nkomeze gutya naragiye ngerayo ntangirira ahantu bita gahunga njya ntarama njya butaro njya buteti njya kinyababa njya gitenga urumva njya kirambo nkomeza kuri ndusu ndazamuka nkomeza rwa mikeri ngera inyakinama urumva amazi nkomeza rwa ahantu uwo bita mu ijena mu kanwa uburyo bwo gutega bwo bwari bwaraboneye nta na buke izo ndabivuga abanyaruhengeri twari kumwe babiri nta na buke ni ya maguru imisozi kandi imbeho yawe aho bita ikinyababa imbeho yaranyicaga nkumviragira no mu ruguma ni ahantu haba imbeho ni hakurya y'ibutaro iyo mbeho ikajya gufata saa sita intoki zikamera izirambuke imvi ku maso no mu mutwe nkagenda hariho aho bita mu butaro bagerageje gushaka kuya ibutete hafi ya cyanika ushaka kujya abantu hari nko ku kagare bagize ngo banyicajeho amakoro nayo agenda usiba gukora ntabwo we ntindatanyuka mvaho twaragenze n'amaguru nari mvuye mu bitaro bana inshinge 21 na serumu 12 uzi ko zose zamanutse zikajya zitekera mu birenge amaguru akabihimba ngiye kwa muganga aho ngaho barambwira bati ni za serumu n'ibyo byose byagiye n'amazi yazo yose sinigeze ndyama ngo binkamiriremo umva rero igitangaza tugeze muri paruwasi ya cyenda aho bita ku mubuga niho nagiye kuri wese nkenyura igitenge mbona igipfuko kivanyeho mbese za paruwasi zindi nabanje umunani ntawanyuzaga ntawashyiragaho umuti nahoraga mpakenyereyeho ndebye ngiye muri wese nsanga igipfuko cyagiye cyaguye ariko reka mbwire aba bantu barimo baricira ibintu babisanze ari amahoro tukabijemo bituruhije yamubwiye mbere n'abantu babagaho umugeni utanakoroje cyane ni mu bantu abajene barakubwira ati ngomba guza akagica uriya ni wowe umugeni uzabirebe ariko iyo yaje akaza uwo mwanya ubitesha agaciro ukoze rero paruwasi zo muri ruhengeri urarangije paruwasi zo muri ruhengeri 22 nazisoza maze kuzisoza ndataha ariko ari bya bibazo uburwayi iki byose ndangije ruhengeri rero ubwo nakurikije izindi paruwasi izindi byumba yewe umubwiye ubu u Rwanda ruzengurutse 18 ubu ntagiye ya 9 aho rero niho nenda kukubaza byaje kugenda gute ku buryo ugera ku rwego nyine abantu bashobora kukugirira icyizere ndavuga cya ubuyobozi bw'itorero ryawe rya ADPR ko ngira ngo warazengurukaga kandi ufite rekomandasiyo yatanzwe n'ubuyobozi bukuru bw'itorero sinagenda ntayifite reka reka n'ubu ntagukundira niyo nzazi wowe mbona ari nka hafi ari ibintu bitarinze kwandika guhana nomero z'umushumba wanjye kimuvugane nzagera ahantu ngwarireyo bavuga ati yageze yacyo abantu babikora ndabahamye ageze ati ejo bundi akabwira ibintu byabaye ahantu nzi
umuvuga butumwa kazi yayikoze abahantu ega ni mu cyumweru cyashize araza arara ahantu ari kwa gatanu mu masengesho kwa gatandatu ahirwa ku cyumweru ku cyumweru turi mu materaniro duhita tumenya inkuru ko yavuye baramuhagaritse ibyo yigishije byose biba zeru bimira karabi nta hantu hatari hafi y'iwacu ariko byarabaye birumvikanye ku bavuga butumwe n'abandi bose abaririmbyi n'abandi bose bafite impano uburyo bukwiye kuba bigenda ndashaka kukubaza rero gacaca mu mwuka uyivuga cyari igihe kitoroshye ejo naganiriye na Dr. Charles Murigande muri aba ambasaderi yakoze n'indi mirimo itandukanye muri leta aratubwira ati kuzana gacaca mu gihugu ntibyari byoroshye baba bati inkotanyi ziragira ngo zume ibyaha twakoze nizirangiza zibone uko zidufunga twese urabizi ko ijambo ryavuga ngo mu bivugo byose uko byagenze twuba ku bumwe iryo jambo ryariyo vuga uko uzavuga ibyo wabonye ibyo utabonye byihorere njye nibuka n'indirimbo zaba baririmbyi zaba nta mukunzi n'abandi barimba bumva ko nanjye hari ukuntu maze gukuramo zimwe ndazibuka noneho rero gacaca ni ikintu cyagoye abantu kugishyikira no kucyumva buke twumva umuntu w'umuvugabutumwa nabazanye ikintu cyitwa ngo gacaca yo mu mwuka byagenze gute kugira ngo itorero ryumve ibyo bintu kandi bakwizere kubera ko kiriya gitoro nabwo kuvugamo ibyo bintu barabatubaye umunyapolitiki wabitandukanyije gute na politiki kugira ngo bakugirire icyizere uvuge gacaca mu mwuka mu rusengero bayumve kandi hariho n'irindi jambo ryacanze abantu mu mutwe rero ubwo urumva ko narangije nahereye 96 mbugo by'umugeni urwaye bigera 2004 mbashoje igihugu ugusoza igihugu ariko ni mu ndembo zose mu maparuwase n'ahantu ntazi na hato noneho maze gusoza igihugu numva birarangiye rwose ubundi iyo ushoje icyiciro kimwe bihita byikata ku buryo ushobora no kuntumira ngo nibikuvugire simbivuge nk'ubu hari ubutumwa ndimo gusubizaho bafashe kuri YouTube no muri iyi minsi abantu baransabye akamendaga tubabariye ukatuvugira ibyo bintu ukabidusubiriramo ukajya ubibwira amatorero bikananira ariko amahirwe nagize bari barabifashe kuri za zaburiye turimo turongera tukabigarura kandi ni ibintu sinabasha kubikora ahubwo abafite ama smartphone reka mbigarure mu byiyumvire iyi niyo mpamvu abantu bamwe babona nk'ubukare hari uwanyandikiye arambwira ati ko iki cyigisho kivuga ngo imigisha ifatane n'ubwenge ati si icyakera ni icyakera barabinsaba noneho rero nceka wumva ndangije rero ubwo mpita 2004 mpita mbireka ngiye narabirangiza nkavuga nti ndabiretse ndarekeye birarangiye wa mwana w'umuhungu ntabwo nigeze nshaka guhanura pe ntabwo nigeze nshaka kuzenguruka gutyo kuko byaramburiye cyane noneho umunsi umwe nsomye gutya ijambo mbona ahantu handitse ngo urugomo wagiriye mwene so Yakobo ngo nirwo rwaguteye gukorwa n'isoni cyane ngo wa munsi wihagarariraga ngo ubirebera gusa ngo igihe abanzi batwaraga ubutunzi bwe ngo bagafindira Yerusalemu ngo ari nk'uwo muri bo niho muri biba muri Obadiya ngo ariko ntukarebere ku munsi wa mwene so w'abanyamakuba kandi ntukishime ku munsi batwaye ubutunzi bwe ni maremare nyasomani ndirya ndaceceka ngiye kumva numva ijwi ngo ndashaka kuzajya kuvuga ngo isobanura imana isobanura rwa rugomo irambwira iti rero uzagenda ubwire abantu bishe abandi batemye abandi ko nibatihana bagiye kuzatemagurwa ku misozi uzabwire n'abantu basaba ubutunzi bw'abantu ko nibataza ubusubiza bazasobwa ibyabo byose bagasigara ubusa irangije rikubitamo ijambo ryanyishe cyane irambwira kandi uzagenda ubwira abacitse ku icumu ngo umuntu uzarihisha ubwo ni ukuba gacaca yo mu mwuka nayo itangiye 2004 mu kwezi kwa kane gacaca ya leta itangira 2005 mu kwa gatatu ibyo rwose imana yabincishijemo nta nazi byagaca umva nkubwize ukuri pe n'inama za leta kuzijyamo biba ari tombora
Uba wagiye? Ntabwo nari rwose mba nagiye, nabo barabizi n'ubu ku murenge wanjye. Cyokora nsigaye nandikira gitifu ntinagiye, abaturage barasakuje ngo ntibambona. Nora nkavuga niyo nzamwandikira mubwire iyi nama ihari ndayikunda nyijyamo, ariko iyo yabaye ntahari nuko ngiye kumva numva ngo rero uzabwira abantu bacitse ku icumu uzarihisha inka ataratunze n'inkoko, akarihisha inzu y'ibati atarubatse n'ibyatsi, ibyatsi byari bikiriho, akarihisha amatora atarisasiye n'ibirere, akarihisha igitanda nta n'urutara rwa kinyarwanda yigeze aryamaho, ngo uzamubwire ngo nawe nubwo wacitse ku icumu ry'umuhoro ngo ariko icumu ry'umuriro utazima rikuri ku mutwe uraryikoreye. Mbonamo ijambo rivuga ngo uzabwira ngo umuntu wese uko yagenje niko azagenzwa, ibyo yagize bizamusubira ku mutwe abyikorere. Ubuzi ko abantu bahora babinsaba ngo mbisubiremo nka nkumva sinzi ni nkumva biranyobeye, buri gihe bavuga ati watwigishije gacaca ngo nimbisubiremo, nerekana gacaca byararangiye n'ubu ni wowe wigaruye. Noneho ndavuga nti ibi bintu usumbwiye nzabi tuzabivuge, bitambwira Imana ikamubwire. Icyo gihe imitima yari ikibabaye, ntibitewe n'igihe turimo nzabwira abahutu kuko Imana yari yabimbwiye gukira bongo umuhutu n'umututsi, ntinzabwira abahutu, nzabwira abicanyi ariko abazarihisha sinzabavuga. Imana yabwiye ati ntabwo uzabavuga, ntabwo nzabavuga pe, shaka abandi bene wabo bababwire, ariko njye ntabwo nzababwira. Imana yavuga uturanze, ntindanze ndanga pe. Bukeye mu gitondo byutse ubungira ibintu byinshi tewe nyibukije ibintu byinshi, mbyutse ndebye kuri rwa rugumo nsanga haje agaheri rwose. Ibyo ni ibyabaye ntuye sake, agaheri kaje ntangira kugashimaho guki aho bambaza, ejo kaba kashwanyuye rwa rugumo ngiye kubona mbona hajemo ikintu kifashe nk'amara nkutura dusohoka buhoro buhoro, kandi ubwo cyamfashe nahise ndyamye ngaramye, aha harababaza nahise ndyamanye ngaramye, kandi Imana y'inkozi ihita impunika no kujya kwa muganga, nti bikaba bitakibaye nkumva ndi mubiyobe ngo nkunde mbabare. Namaze iminsi irindwi ku rusengero, ndibuka ariko cyumwe baraje bava ku rusengero bati tujye kumureba arapfuye biraranye ngaramye ni hadudubizamo amazi, ariko sinkamenye ibyari byo. Noneho ndavuga nigejeje iyo minsi irindwi mbwira Imana ngo Mana numbabarira, nahisa nibuka n'ubushize bambaze nanze kujya mu ruhenge, ubisi bya bintu by'abahutu n'abatutsi sibyo binteye ibi, nti rero Mana nunyize iki gisebe nzahita njya kugukorera nzabivuga. Ni ukuri bwakeye do hafatanye ibyo bintu bizwi n'umugore witwa Mama Nkuru wasake twabanaga, naritangiye kuvuga ngo nunkiza mbasha guhaguruka njya gusengana nawe, turadusenga mu cyaha hafatanye neza neza nta kwa muganga ntacyo yego nyagasa. Ariko ubwo nuko nta mwanya mba ni njye mfite ibintu Imana ijya inkora nkamira nkabona mbaye nka Ezekiyeli. Noneho harakira hakize ni murabeho ndagiye undabihera he wewe wahereye kuri itorero nahereye iwacu njye sinjya ngenda ntabanjije iwacu nahereye ku bari bakibyita imidugudu. Usaba umwanya ku mudugudu wawe? Nsaba umwanya ku mudugudu wacu ndabivuze. Nubwo harimo ababishatse, nubwo harimo ababyumvishije, iyo njye bitangira rero ubwo biba bitaranakura, ntangira icyigisho kitarakura nkagera mu maparuwasi nk'abiri kivuga amasaha cyabaye byiyongereye, ndabivuze bati tumupangiye paruwasi, barampangiye paruwasi ndayishoje biragiye. Nibuka nahereye none Nyamagabe byari bikitwa Gikongoro, ndabibuze Nyamagabe buze iby'abahutu n'abatutsi ibyo bya gacaca yo mu mwuka. Ijambo gacaca yo mu mwuka niryo warize nyine gacaca yo mu mwana yarambwiye ni ngende nkore gacaca yo mu mwuka ngo utaramenya ko gacaca yindi izi kareka hari hasigaye umwaka ngo izi, kandi njye sindi umunyepolitiki ariko nkubwire tewe waterwa ubwoba n'uko Jeannine intambara yabaye 94 mfite abana bane ntazi umuhutu n'umututsi mbikubwiye mu maso y'Imana, nari mfite imyaka 30
ntazi umuhutu ntazi umututsi nagize umugabo w'umusirikare bararwanye mu ntambara yo mu Kaniga hirirana rya biga ariko yamberaga ifura yarazahamaza mu rarwana nandi ati ni inyenzi n'inzira bwoba cyakora nani nzi inyenzi nari nzi n'inzira bwoba sinari nzi umuhutu n'umututsi wambaje tusubara mumenye uti uko namumenye 94 byaratangiye amazarashya abantu baratwika abandi bakajya baturuka bitwa kwa Rwagafirita bagenda babahunga nanjye turambaye twambaraga imyenda nk'icumi turahunga tujyana mu ikawa yo munsi wanjye n'abaramukazi wanjye wabaze uti barabatwikirwa bite oya buretse tugezemo twicaramo n'utwana twanjye n'abaramukazi haza umuntu w'umugabo aratubaza atari ko ubu hano wishe iki nase ntabwo ubona ko bashaka kutwica ati bashaka kwica ati bica mwebwe niba twica nyine ati ntabwo ari mwebwe yabashaka kwica ese barica bake ati barica abatutsi ati ati mwebwe muri abahutu reka nitura abahutu ati ntinore se umuhutu afate umututsi asati aratubwira atumva umuhutu aba muremure umututsi akaba mugufi umututsi aba muremure umuhutu akaba mugufi umututsi agira amazuru maremare umuhutu akagira amagufi nawe niba wowe n'ubundi umuhutu ni ukuri kw'imana nuko ndamubwira yewe wowe ndugira koraho n'ubundi umuhutu haturiwe umuntu ubyaye kane abandi babyize mu mashuri reka ntabwo twebwe rwose ngewe ni nk'imana yampumye amaso sinabimubonye ikindi habayeho n'amashyaka nta n'ikarita y'ishyaka yageze mu rugo iwanjye nsembeze njya sinzi uko byagenze wenda nari niba narakigoryi ni nk'imana yampishe kugira ibintu by'amoko ngewe bitanajyamo nuko uba wigiriye muri gacaca mu mwuka noneho rero amaze kumbwira ibyo nahise nibuka abantu bo kwa abitwa kwa yoramu bari barabyaye abana bagiye turi abaporoso bari barebare bagereriye bakigondora nayiwe ni kwa yoramu se uti yoramu yapfuye n'abana b'ubungu be twabuze b'abakobwa be kinabo turi kubashaka ati turabashaka noneho ngiye mbwira muri amakazi wanjye rero uyu muntu ibyo atugiye ni by'ukuri ubwo batadushaka reka tugende bari baraye barashaka ku kiliziya tujye kubareba mu nzira turebe ko twababona wenda tubaha amazi yo kunywa tunagera no kukiriza turanababura nguko n'uwo munsi namenye umuhutu n'umututsi ibyo byagacacero nabyo ekada kusoma nkumvaga radiyo nabagana niba bariye nishakira n'ibyo kwirira nuko irambwira ngo hagiyeho kuba gacaca irambwira ngo iyo gacaca neza izahana umubiri ariko umutima udakizwa itariko nuhaguruka ukigisha gacaca yo mu mwuka izakiza umutima irengere n'umubiri noneho igeze kubacika cumu numva none mana ikintu ntabwo nzajya nibwo rero yankozaho inkozaho ndabona reka ngende ngiye kubivuga rwose mera mbona abantu bagiye babikundamo n'abantu bagiye babikunda ntangirira gikongoro baba barabikunze uwitwa Seneza Seneza yigeze gukora mu biro bya DP icyo gihe sinzi aravuga ati rero uyu mubyeyi binavuga birafatitse pe ntabwo ubutumwa rugo mu rusengero reka tubijyane ku musozi n'abaturage bose babyumve mbintu banza bivuga mu rusengero gusa baragenda bashinga mikoro ku muso uza abantu urabonaga yewe abagwe isatumba kandi bakihana icyo kigira ngo Seneza yahise anakora muri gacaca yegudi Seneza rero ashyikiriza Mukantaganzwa niwe wahuje na Mukantaganzwa hano yagambyumva nk'umuhanyi Mukantaganzwa barantumyeho ndabona ntibaramfunze birarangiye ariko nk'abantu ubona bavuze ko bacika cumuwe n'ubu nababugiraga ikimana itibavugeho itibavugeho ndagenda rero Mukantaganzwa nyine niwe wampamagaye aragenda arambwira rwose ati Seneza niwe wakunzaniye tujya gutekereza ibya gacaca nk'uko bimeze banda bimutekerereje byose bazanye abanyamakuru batatu barabifata bamaze kubifata baravuga ati igendere cyo kora naje kumenya ko babijyanye mu magereza niho havuye abanyuru kuza kwirega gusa ko gacaca umwuka nayigishije ahantu mu ntera hamwe ariko urasakeje ubu njyewe sinjya mpfa ntabwo njya mpfa bazigeze muteze umuntu yarantumiye ngo nzazi bwandi ngo gukorere turandagiye n'ahajyanye aho bita na civari
muntera muri za yankambi yese nyeze yansanga nizo narahageze nageze naho perezida yavukiye n'amashuri bize muri Uganda ngeze yo umva cyanyishe narahageze mpasanga abantu biwacunze bagiye ari intera hamwe bacitse mu gihugu bankubise amaso gusa baravuga turacyariho kandi baragiye mu nsengero namaze ibyumweru bibiri mbigisha ibya gacaca ariko urazi iyo bampagazemo nabigisha ibya gacaca mu mwuka ndababwira turaburana uzi ibintu byabaye twaraburanye nkahinduka perezida bo bagahinduka interahamwe kandi bakavuga bati bakarahira bakirenga twagiye nta muntu twishe bitangira sasa birangira mutangiye kubura twamaraga nyine namaraga kwigisha ibya gacaca tukajya ahantu tukaganira ntimubizi musize imirambo yuzuye mu ntimubizi musize mutemanye ngo rekareka ngo abantu ngo batemwe n'abantu baje nyuma bavuga buriya bafite ibintu byinshi cyane abanywa nta mwana w'umutu wiga ngo ntaki none umuntu aza nkubiturwara bwa turi igicucu izi inkambi nuyivamo batakwishuzangaye gihe babanyica nabivuze ibyumweru bibiri abenshi bahise bataha ndabwira nti nk'abantu muzi ko mwagiye mutishe mwakurikiranye mwatashye nkasanga n'abakobwa bacu baba bacika cumi bagiye kwishakira abo bagabo ngo hari amafaranga yankubita amaso akankubita tamvuga ndabigisha ibyumweru birashira hataha Janine gacaca wo mu mwuka iyo mu mubiri rero biratangiye iyo mu mubiri rero yatangiye maze umwaka uvuga mvuga iyo mu mubiri yatangiye ariko cyane no ahubwo ku gisenyi hirya abanyagisenyi bazi kwihana neza aho bita za rugamba na he abacika cumi bagaruye amabati basahuye abantu bavuze ngo ni ayabo abo bantu bitwaga interahamwe barihana baravuga ati imana nitubabarire kandi imana yari yabwiye ngo ni nkore gacaca mbwira abakristo bakore gacaca mu mwuka biherereye mu rusengero ngo nibamara kwaturirana imana izabababarira akabwiye ati babwire ngo bakore gacaca mu mwuka mbere iya leta itaraza iti n'izi izabata hanze nibuka ko hari umurindi twaririmbanaga wahise yihana ko yafashe umwana w'uruhinja akamukubita ku gikuta cy'inzu yarabyatuye nigishije uwo munsi muhita mumuhagarika muri korari twaramuhagaritse ahubwo ko yabyatuye yamara no kubyatura agahita yijyana kuri polisi bamufunze umwaka umwe aravuga ati ngira nafashwe n'inyigisho umuntu witwa Janine yigishije ariko urugomo wagiriye mwene so Yakobo nkababwira numva uriya si umuhutu si umututsi ni mwene so ni kuki Imana itavuze ngo urugomo wagiriye umututsi n'umuhutu nk'abameze ukuntu abantu bishe bene se abantu ntabwo bazaga kukureba ngo bakwihane hose wabafasha baranyihanye ariyo n'ababyaturiye mu rusengero hari abatinye bakaza kunyira nabo nkabwira nti mutabyatura neza ni akazi kanyu gacaca izabafunga harimo n'abandi bantu b'abayobozi banyanze bakajya bavuga ngo ni ibintu ngo politiki ya leta ngo yanzanyemo nicyo kibazo nanjye nari mfite ijuru n'ubukoko ariko nta buriya ni igikoresho sha kandi ari n'abantu b'abayobozi akamurasekeje ngo kuki batamufunga ngo hari umuntu wakwidumbukiza ngo akavuga ku bacika cumi akabavamo ngo avuga ngo nubwo bacitse ku icumu ry'umuhoro ngo ariko icumu ry'umuntu utazimari ku mutwe bararyikoreye ngo ati ntibanamufate ngo uriya ni igikoresho ni ukuri ko Imana nta muntu wari umuntu yakubwira ukajya kuvuga biriya wowe reka mana nitugiriye neza ubwo rero mukanaganzwa nta gihe cyo gukora anyihera ku cyayi no ku mugati turaganira rwose abanyamakuru barifatanya n'amusengera ngenda nyoro gacacira komera none ubwira komeye amasenda baragiye yinjiye muri gereza abantu bo muri gereza bayumvise batangira kujya bihana nigishije no muri gereza ya Gisovu narayemo gatatu Gisovu hariya ku kibuye bagaca bagatera ipera abanyururu bose bakaza abantu barabyumvira bitwa ngo nabacitse ku icumu aravuga atari kwa mugani amabati y'abandi twatwaye ibintu byari twagiye tubeshya ubu bugingo bwacu koko barabyikorera barabizana babizanye icyo gihe babihabanda abandi bo nabo bitwa ngo ni abahutu aravuga ati rwose mutubabarire pe twakoze nawe twishe bene data ijambo bene so
urugomo wagiriye mwene so ngwa munsi wihagarira gubirebera ngigihe abanzi batwaraga ubutunzi bwe imana irambira iti ubabwire ngo izahana abantu bicanye ihane nababirebereye bakabirebere imbwira kurebera kubiri irambwira ngiye wabironaga udafite icyo ubikoreho ariko kwicecekira ngo ariko ariho nababibonye baravuga ngo nibapfe nubundi byari bibakwiriye ibintu nk'ibyo ngira abantu bagiye bahishura abandi imbwikambira n'ukuntu hari abantu babuze uko bahisha abandi kubera leta yariho leta yari yavuze ati n'umuhisha ugahisha umututsi tukamugufatanya uramwiyicira iyo uhakaho gutinya kumwica ukamubwira utari ko nyuraha urugero umugore witwirena w'umututsi kazi yihishe iwanjye batangiye gusaka bavuga ngo uwo bafatana umututsi uwamuhisha aramwica ndabwiye nti rena siniwaje kukwica pe ariko icyo ngiye kugukorera mushikisha igikoma ukira mu iteremusi afite abana batatu mumanuka na eva aho bita kirutare ba mubandikamo inkambi dutashye tuvuye mu nkambi ngitsi nahunze ariko zari inkambi z'inkotanyi zashinzwe irena twarahuye ari muzima buriya ikintu cyisha abandi ni ugutunga urutoki imana intuma no kuri ba nyirabayazana bagiye batunga urutoki ngo anyuze ahanyuza buriya nk'abantu bose iyo baza bamwe bakicecekera bakabumba iminwa abatutsi baba baratukotse ari benshi ahubwo yaravuga ati avuye hano kandi mbonye agiye hariya bakamukurikira ubwo n'ibibazo bikamukurikira uzi ibyago nagiye kugira cyane nta tuvuye mu nkambi irena kandengera avuga ati janini cyaba nange ndakiba yipfiriye ejo bundi abana be bariho nuko none se kuzenguruka igihugu kiriya gihe we ntabwo wajya kugira uvuga ati hari igihe narangije kikamubwira nagiye gukorera urindo bazanamo komanda bazana abapolisi bazana abantu bose natabo bicara nk'ahamutse ukavuga bakureba ayiwe ntabwamana we kuko byabaga ari ibyo ku musozi noneho ari iby'abanyarwanda n'abanyarwandakazi bageze babyita ngo ni iby'abanyarwanda n'abanyarwandakazi nkavuga kanduka imana yabaga yantamitse mikoro nkavuga byose nkabisesengura nkabirangira namara kwicara we ubwo kanyuzura ibitugu we nagira ubwoba cyane nagira nyamuntu nkabona marayika ufite inkota inyuma yanjye nubwo marayika ahari irangijwe bahagurukije komanda abapolisi arahaguruka ngo nawe ngo tuguhe ijambo niba uragiye kuvuga ati muhite mumujyana muri gereza arahaguruka umugabo munini we mwiza arabona ngo ni ukuri kw'imana tugize abagore batatu mu gihugu cyacu bavuga ibi nta n'agacaca leta yakora ati gacaca yaba yikoze hari undi wambwiye ati reka gacaca ikwiye kuvuga wowe wayibwiwe n'imana ati twebwe tugiye kuririra gacaca ndayikora ntangira cye 2024 ndangiza 2008 mbese nasozanyije nayo igenda isoza iyo bishoje njye bihita 2008 birashoje birashoje hazaho kiriya kivuga ngo ukorera imana ukayikurikira ukayikorera ukoze mu mutima ukayubakira insengero bakubakira ubugingo umuntu nankorera nkurikire data azamuha ku cyubahiro n'ubu mpagaze ahera mu rusengero nkakivuga icyo kiriya cyo kandi cyo gukorera imana sinjya mbyibagirwa ndabitondekanye none se hari akabazo nshaka kukubaza tutarakomeza nk'umuntu wabaye mu murimo kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi iyo urebye wagakwiye kuba uri umuvugabutumwa ukomeye ariko gushyikira bigoye abandi barakize mwatangiranye we byagenze gute sinzi uko wange n'ubundi nari naranze kugaruka kuri aya macano yanyu nari naranze kuyagaruka ariko ntarengwa n'ubwo ari umukozi w'imana arambaza ibintu bifatitse wenda n'abandi ntibabura ibifatitse ariko buriya rero hariya umbajije ngo nyine byagenze gute abenshi barakize abandi babivuyemo baratuje wagakwiye kuba uyu munsi uri mu mama rwose abantu kukugeraho bigoye ko barazengurutse ahantu henshi urazwi impamvu ntikubajije ni uko ku rwego uriho nyine urw'uburyo wakozeho umurimo nuko nk'uko bitubwiye wagakwiye kuba uri umuntu abantu n'imwe kugeraho nawe hariho porotokole ariko nyine bigenda gute kugira ngo ukomeze buriya hari ijambo uretse ko ntazahora rivuga ngo uwicisha bugufi niwe uzashyirwa hejuru ni ukuvuga ngo icyubahiro cyo mu isi ndagitinya cyane si uko waza ngo nkubite
uramutse unyicaje iwawe ukamera ibyo byiza ukanyuba ahantu banezerewe ariko icyubahiro cyo gushaka kugira ngo njye hejuru ngo nimenyekane ibintu asundwe kumenyekana kurenza ukuntu nkukuye njye numva narananyuzwe mpaye imodoka sinayanga ariko numva nayanyuzwe kandi cyane nshingira ku ijambo kera imana igeze ku mwaka wa 1998 yawe ngo mujye wibera mu banyu uzibere mu banyu nk'ubu ngubu njyewe Jeannine kuntumira ngo nigire kwikorere piriya mu byaro mu mihegeyo mbikunda cyane kandi wibuke ko natuye no mu mujyi wa Kigali nansubira nkajya hariya numva njyewe nta kumenyekana ubu numva amenyekanye igihe rero waba urimo impamvu nakikubajije hari igihe cyabayeho itorero ADP igira ibibazo bamwe barasohoka abandi barinjira bamwe bajya gushinga amatorero we nta bakwegeraga bati ngwino tujyane nk'umuntu wari uzwi wari unakenewe muri cyane umwe se cyangwa babiri batatu se bane yego nyagasani hariho n'abashatse kudusohokana ndabananira nyuma bagaruka gusaba imbabazi basangamo buriya rero umuntu yaravuze ngo narwanye nanze mu nkure hejuru kandi reka nkubwire ikindi nshaka kukubwira n'abantu bose banyumve buriya njye ntugire ngo ndi umwadeperi ndi umupantekote buriya aka kazina kitwa deperi kaje hejuru ubundi pe twabayeho kera dukizwa za 1991 twitwa abapantekote abatabizi batwitaga abapene abandi bakatwita abapende urumva abo bantu babaga ari abantu buzuye umwuka wera wumvishije noneho nyuma yaho nyine baza gushyiraho aka kazina nka kuriya n'abandi bagiye bagerekaho bagerekaho ariko umurongo nakoreyemo niwo kuba umupantekote umuntu witwa umupantekote rero urumva ni umuntu unyurwa iyo wamaze kugera mu mwuka uyoborwa n'umwuka nakoze cyane umwuka rero uko yanyoboye si uko wenda ariko se bundi nkubaze ubu uragira ngo Jeannine igihe byahereye mba ntafite cano ikaze si nk'ibyo se mbwiza ukuri mbwirutse icyabiteye n'iki byatewe n'uko nabonye babizanyemo umuduko nkumva birasa n'ibigenda bisiririza bisesereza nk'abantu abantu bakabivugaho abandi nkumva mu itorero birageze kandi itorero ryanjye ni umubyeyi ryarambyaye wabyumvishije ryarambyaye rwose nta bintu nabona narivugaho ndetse ndashaka kukubwira nubwo byagenda bigoroma hirya no hino ntaho bitagoramo ubu reka nkubwire ngenda mutse mvuye no muri ADPR nta yindi dini najyamo vuye nasengera iwanjye nabidini ryanjye Jeannine njyenyine nkubwire n'ikindi gituma nkubwire n'ikindi ubu sinabasha no gushinga idini sinabasha kuyobora abantu benshi bagiye bimaranira ko babasha kuyobora kandi inzira no gukora ibintu imana itambwiye umva kuri ADPR bantumyeho Tom akiyobora barambwira ngo bampe itorero ndiyobore ndabarahira barambwitse koko ubu koko ugiye kwemerweho kandi nize teoloji imyaka itandatu ubeho wize teoloji ntuyobore uzabona pasiyo ute ndabwira ni pasiyo nzayihabwa na Yesu teoloji nize ntabwo nayijyanwamo nk'uko nkeneyemo ubumenyi ahubwo nuko bari bavuze bati umuntu utiga teoloji ubwo arabiho ntazajya avuga nibyo nizemo sibyo mvuga mvuga iby'imana imbwiye none ndabwira nti rero ubwo kumbwira ngo niyobore muzamunyishe kabiri kuyobora bizananira no guhanura byagiye ni mundeke rero mvuge ngiye nabaho Jeannine mvuga ibintu biri mu murongo w'iby'imana yabwiye nicyo cyatumye rubona ngewe nabyirukamo ariko abagize amacano ntibanyumve nabi nayo ni meza n'ubu narayishinze ngira ngo abantu banabimenye ko batangiye kujya ugaruraho bya byigisho nyine rero akamubwira icyatumye rero nyishinga yitwa wagira Yesu Jeannine nabayeho nanjye ndayanga rwose mbona n'ibyo bakoreraho bimwe bidatunganye gutyo ariko ejo bundi mpita nibuka ko 98 nibereye mu musiri ahantu mpingiriza ibiryo by'abantu mana narabwite ngo uhaye ubutumwa kandi ubwo butumwa buzakwira isi yose ndiseka nitoka ndayimo Jeannine no muri korari kujya bampa ijambo mvuge birankariye ngo rizakwiriza irambwe iti ndirahi ubutumwa nguhaye niba udakwira isi sinzitwa imana yawe 98 biracecika bibaye abandi bagiye no ku macano nagira bavuga ku ma YouTube nagira nayo nkayatinya n'ubu ninjya kubivugaho wenda gutyo ejo bundi nicara ndibaza ariko
ubutumwa bwose mfite ko nibutse ko hari umuntu wafatiye ubutumwa niba ari Brazil niba ari inde ibyigisha bisunitse umuntu wo muri ku mugabane wa Aziya arambwira ati wowe soye Janine nti ubutumwa bwawe twagumbije kandi bwaturyoheye cyane ndongera ndiyo uwo mugabane wa Aziya nateze indege njyayo hari undi rurimo inzi niba wenda hari abanyarwanda bene wacu bazabasha no gusobanurira abandi ibyo mvuze bishobora no kuba byohera byagera bakabihindura mu ndimi byaje mu kinyarwanda ese ibi bintu mfite ubu mfite ibintu byinshi bintekeyemo nzabyicara na numva nzabibwira abantu bwo kugikongoro muri nyaruguru kure numva nzabwira abantu b'iwacu mu biturage ariko sanga birimo birimo birafata no ku bantu bize birimo birafata no ku bantu bafite amafaranga mu gihugu cyacu cyangwa n'ahandi abo rosi nabashyikira ariko nubishyira ku ikoranabuhanga bazabibona nibwo natangiye rwose ntangiye ejo bundi rwose kuko hari abantu benshi nabo bazabyumva pe nari narabahakaneye n'icano wapi ni kujya ku macano noneho ngezeho nabonye ubu ni ubujiji rero ubu ngubu ni imivuganya ubu yasagiye kuzagaruka ikindi cyaka ndimo ndasaza ibintu byanjye ninsiga ntabivuze ngo bigire aho bibikwa bizabimara iki abantu rero bazi benshi ngubwo ngo tuba tubishakamo amafaranga oya ngewe igihe cyo gushaka amafaranga cyabyo cyararangiye natwe ntawe twaguhaye ntawe mwampaye ahe ngo nimubwire abantu bazabyumva hari n'igiceri cy'ijana mwampaye mwebwe ariko ni mu byamamaza bizaba bimpaye icyo nashaka kukubaza nyine kugira ngo wenda nafashe n'abantu cya kibazo cyane nashaka gutangiraho ariko nyine urwo rugendo rwose naganisha kuri iki ngiki ubona uno munsi abitwa abakozi b'imana cyane cyane abahanuzi n'izo mbuga abantu benshi basigaye bazitinya ko bazijyaho basigaye ntitwatinya kuvuga ko babivanze nubwo turi kuzivugiraho ariko hari ibintu nawe ubona ukikanga imana imutumye ese nk'iyo ubonye umuntu avuze yaje kuri YouTube imana imuhaye ubutumwa bw'u Rwanda ngo imutumye kuri Perezida Kagame ngo imutumye ngo wenda ku bayobozi b'igihugu bakabona ari kubivugira kuri YouTube hakuriye nyine avuga ati nimudakora ibi cyangwa se ukabona umuntu araje ati itorero ryanyu bigiye kugenda gutya nyine avuga abayobozi kandi wenda n'abavuga nabi ubifata ute nk'umuntu mukuru w'abantu muri iyo mirimo rero ushatse kumbaza byanteranya n'abatumwe none se siyesi nshyigikira ko umuntu wenda niba yatumwe ku muntu umwe yajya kubivuga isi yose ikabyumva ariko nshyigikira ko wenda nabyo mugarukiye baranamwita uzabivugira aha uretse ko njye ntabibasha izandinde ku bintu kujya kubivugira hari oya ntabwo nabibasha rwose guhaguruka ngo njye kuvuga umuntu muvugiye ibintu niba ari n'ibyaha yakoze numva ntabibasha kujya kubivuga cyakora abantu ntibatuma kimwe bene wacu abo ngabo bambarire wenda hari abantu none se uwo wa mugani ko nagiye kuvuga ibya gacaca nkubiswe wenda nawe yaranakubiswe ntitunabizi ntabwo tuba tunabizi wenda nawe yaba yaranakubiswe kandi buriya hari n'ikindi njya nibuka ko Yeremiya hari ibintu yavugaga abantu bakagira ngo arasaze ariko hari igihe ubumva ubutumwa bureba umuntu runaka ku giti cye ukabona nyine abushyize aho ngaho twarimo tuvuga ntabwo namenya wenda ukuntu baba barabibwiwe ariko kuri iki kuri bo wenda ni byiza ariko kuri iki sinabibasha mba numva ahubwo wenda uwo muntu wenda namusanga nkamubwira twiherereye akanga cyangwa se akemera nkanjye mu bukuru bwanjye ni mu byo ntabibasha ubu rero tuganire umurimo uracyawukomeje ndawukomeje cyane ufite icyigisho nzenguruka ndimo kuzengurukana kivuga ngo imana igiye kwandikira abantu ndagira urwembo rwa Ngoma paruwasi 15 ndagira urwembo rwa Nyabisindu paruwasi 11 ndakomeje uburi mubabwira iki mu magambo ni icyigisho gikaze cyane imana nyine yarambwiye ngo hari abantu igiye kubaha amabarwa mbare tuzagisubiramo ikindi gihe tuzakivugaho mu kindi kiganiro hanyuma afite n'ikindi nacyo muri iyi minsi ndimo kugenda mvuga kiba kijemo n'ikindi kivuga ngo ijuru n'ibiririmo ijoro n'ibiririmo kigasozwa n'ahantu bavuga ngo umuntu umwe arimo babiri
tuzabikoraho rwose tugire n'abadukurikiye bisubiye ko bashobora no gutangira bimwe kujya babyumva bya bindi bari barabonye bimwe na bimwe byatangiye kugaruka kuri ya cano yavuze mu wagira isuje nini ariko turimo dusoza iyo uri bibona abakristo ba none biteguye kumva buri butumwa mwavugaga no kuba utega amatwi cyangwa dufite ibindi dushaka kwiyumvira ntabwo ari bose reka burya nta nubwo abantu bose babishima abandi cyangwa ngo babyange ariko njye mbona uruhare runini ahantu navuze ubutumwa biba bifite umusaruro barabikunze cyane ubona muri iyi minsi abantu batangiye kudashaka ibintu bya hari ibintu byigeze kubaho niba bikibaho simbizi abantu bagashobora kuvuga za haleluya gusa abantu barazihaze barazihaze byarabishye rwose abantu barashaka ijambo kandi ukumva barakize rwose wenda ariko niba ari ukorera ari iby'Imana iba yarambwiye korona irangiye hari ikintu wari ukomejeho cya korona virusi mu bihe byashize nacyo cyateje urusaku abantu benshi tubona sinzi impamvu we ntako babivuga menya ko wari warabitinye ahari cyari igihe kigoye YouTube zarakoze cyane rimwe na tubona abantu twari tuzi abandi turanababuranye inkingo cyari ikibazo gikomeye cyane kiriya gihe bwo byari bite kuri wowe ikibazo rero cy'inkingo cya korona twese nta muntu utaragize ubwoba kazi twagize ubwoba nawe warabugize n'abandi barabugize maze ntihazagire umuntu rwose uzirarira tugira ubwoba rero nyine ariko twarasenze muri korona cyane buri gihe cyose saa kumi n'imwe twabaga turi ahantu twicaye dusenga irinda irangira noneho rero urumva nyine bashyira abantu muri guma mu rugo n'iby'inkingo ntitwari tuzi ko bizaza bavuze bati bazakingira bakira ubwoba nanjye ndimo ariko harakabaho umwuka wera uganiriza abantu no ku murenge bakajya bakunda kumpamagara bacisha nini nguyu ni uwo bariho ukingirwa kuko icyo gihe muri korona nabwo hari igihe yagenjeje amaguru make nibwo natangiye ururembo rwa ngoma bakajya bansabira uruhushya nkacaho ku hariya za gashora njya kuvuga ubutumwa baba batuye ukunda kujya mu bantu rero ahari ku murenge wacu nguyu ni ubanza ukingirwa n'inzaza ejo nkaba nange nihisha n'inzaza ejo nkongera nkihisha turasenga we duhamagara imana mana watubwigira urukingo yatwihorera mana watubwira urukingo koko mbese bikaze cyane n'abandi bakanyegera bati uraje ni nubwo abugishwa n'imana yaje itubwire reka da yenda itatubwiye ariko tugakomeza tugakwepa kwepa ariko turimo turutinya kubera amatangazo abantu barutangagamo za radiyo runwa za radiyo zisanzwe ibintu bikomeye cyane umunsi umwe rero mbwira imana ariko mana nguko koko ngiye gupfa nk'umuntu utabwirwa n'imana koko nari buzajya kuvuga ubutumwa kihanze kurusumo mbwira imana imana ngiye mu ivugabutumwa kurusumo ndava mu Bugesera nkusenga buhoro mu modoka ningera kurusumo utambwiye iby'urukingo uzawumpemukiye ndagenda mbwira imana wambwiye iby'urukingo koko n'ubu nirohe mu bintu ntazi kandi si kuri imana ivuga waravuze ngo ntabizajya kuba utabimenyesheje ubwoko bwawe ntangira kugenda nyitereta ngeze ikabuga numva ijwi mu modoka ijwi rirambwiye ngo ariko nkubaze ubundi uhora unkurikirana umbaza iby'uru rukingo amaraso yanjye yakubanjemo ntarusha ubushobozi urushinge bazagutera yadata we imbwira gutyo nkagenda nabyereko nkabona amaraso anjyamo irambwiye ati amaraso yanjye inakubanjemo mbere ntarusha uru rushinge utinya ntoya mana ubwo imodoka niko igenda niwongere umbwire we niwongere umbwire ngeze ahantu bita muri rugende umuntu ajya za Rwamagana ndongera numvijwe ariko ubundi nkubaza urinda guhora umbaza utinya urushinge bazagutera ngo urukingo bazagutera korona itaraba sinabaga ngo nimuze mbatereho ikimenyetso kandi mbakingire naho korona itaraba twagiye gusenga imana yatubwira iti ejo muzagaruke tusubiyeyo iti ubu ngiye kubakingira ijwi riraza kandi mbatereho n'ikimenyetso umuhanuzi arahubuka ane kuri ngumi ku gahanga ati nkuteye ikimenyetso aritera n'abandi twari barirwa genda ku gahanga arangije ati kandi bakingiye dushuna inzara tujomba inzara dushorogoto twatashye ntabyemeye ngira mu rwego ntabwo tuzasarara
kuko umuntu arayadukubita ingumi kugahanga mu kigunda ngo aduteye ikimenyetso adushota guhinzara ngo aradukingiye sunda adukingira iki bya corona ntabyo twari tuzi cyane ya jambo rivuga ngo nta kizajya kuba kandi nayo imaze iminsi nigisha ingabo mbi noneho ubwo mpita mbyibuka irambwira iti ntabwo nabakingiye sinabateye ikimenyetso ikintu ushaka ni igiki irangije irambwira iti ko navuze ngo nimunyura mu muriro ntimuzashya navuga ko muzakandagira ku muriro mugasubirayo cyangwa muzawucamo mwambuke ko navuga ngo nimunyura mu migezi ntizabatembana nigeze mbabwira ngo muzakandagira ku migezi musubireyo cyangwa muzayinyuramo itihoshe ntugire icyo mbasa nongera ugaruke umbwize ukuri ngeze inyagasambu ngira kuri yumva ryaje yumva riragaruka yambwiye ati ariko uhora ungendaho ngo uratinya urukingo amaraso yanjye yakubanjemo ukabana n'umugabo arwaye sida mukamarana imyaka icumi akayitera abagore batandatu bagapfana nawe ugasigara utayanduye si amaraso yanjye yakugiyemo mbere ubu buhamya njye abantu wari ubuzi iti si amaraso irangije abaganga bari barambwiye ngo ngira amaraso mayisize uko bayitama ngo adafatwa na sida naho ni aya yesu haleluya ni aya yesu rata mani tugirire neza ndangije mbwira imana ngo mani ubwo mbwiye ubutatu butagatifu ndagiye bankingire ku kuboko bantere ku itako bankingire ku jisho bankingire mu gikanu bankingire ku rutugu mfa kuba mfite amaraso haleluya ntimfa kuba gusa mfite amaraso ubu muri iyi minsi n'ubutumwa mvuga ndabwira abantu ngo bikingize mu maraso ya yesu ibindi byose bizaza bizajya bisanga amaraso ahari haleluya amaraso yigeze akora akantu igosheni abisirayeli baturanye n'abanyegiputa imana irebye isanga abanyegiputa bakoze ibyaha byinshi isanga izabarimbura ariko isanga ntishobora guhana abisirayeli n'abanyegiputa kandi baturanye isanga ubwoko bwayo buriyo iravuga iti ubu ndabarobanura nte ko nta handi mfite njya kubatuza irangira iravuga iti rero tuma marayika genda umbwirire ubwoko bwanyu ubabwire ngo nibabage umwana w'intama basige amaraso ku nkomanizo z'umuryango umurimbuzi agiye kuhaca nabona amaraso gusa ntazabakoraho haleluya kora yesu ni mwiza iyo ngeze ahantu numva binyohetse amaraso guze ati ariko yesu ni umuhanga iyo babwira ngo nibayashyire hasi abanyegiputa bari bugende bayakandagira ariko yesu mudome hejuru ku nkomanizo z'imiryango kubera ko umunyabyaha uzaza kubareba ntazareba hejuru nta muntu winjira mu nzu areba atya ahubwo yinjira agenda atya ikimenyetso kimuri hejuru kandi atazi ko abakirisito bagifite buriya hari umunsi umwe twigenda ni ikimenyetso iyo ufite ikimenyetso cy'amaraso ya yesu amaso yawe areba abakobwa bambaye ubusa ukabibona zero amaraso akwitikura mu jisho uri umuntu w'umusore wareba izo ntege kuko zitari izawe utakumva ni zero abantu bafite ikimenyetso cy'amaraso ya yesu kizaba kubwira anyura ku kabari banywa agasanga inyota yaje haleluya inyota yashize kera abantu bapfakazi nkatwe bashyizwemo ikimenyetso cy'amaraso ya yesu abagabo barakanda bagakanda kuko napfaka bifite imyaka 30 ngeze 60 n'umwe ntarasambana kandi si ukwirarira rwose ntabwo navuga ngo ubu sinirarira ngo mbone abazashaka 61 igeze ntawe uransambanya nuko nta bisambanisho nagiraga ariko amaraso rata iyo yaje haleluya agutera kumva yuko udakwiriye gukora ibyangwa n'amaso y'imana ikibabaje abantu b'iki gihe ni uko bareba aho bava batareba ahantu bajya iyo ureba aho ujya bituma ariko bisunikwa n'amaraso amaraso ya yesu iyo yageze ku muntu w'umugabo amurimo anyurwa n'umugore we reka nta divorce aba barabiterwa n'uko nta maraso bakiyorohereza ugasanga ariko ngo nubwo muri adeperi batadusezeranya ngo tuzajya mu yindi dini ufite amaraso uranyurwa ariko kera ko abantu banyurwaga rata haleluya ayo maraso rero niyo ashaka gutsindagiramo abantu n'ubundi ashaka kuzayabwira abantu imana yarambwiye ngo abantu bihutire gushakisha ikimenyetso ngo iminsi iri imbere n'ikoranabuhanga rije bizacibwamo n'umuntu uzaba ufite ikimenyetso cy'amaraso haleluya abantu batagifite hambere imana yarambwiye iti mbwirira abantu bashakisha ikimenyetso cy'amaraso abazaba bagifite nzababambaho ihema ryanjye ridatoborwa n'imyambi y'abadayimoni irambwiye iti mbwirira abo bantu gusa abazaba bafite ikimenyetso nzabashyira mu kwaha kandi mbaheke mu mugongo ariko bitewe n'iki n'ikimenyetso haleluya
Hii ntabwo ubwo narongo abantu aba bantu bagenda bagwagwana hari umuntu umwe tuzaganira nkubwira abantu bafashwe mu biganza by'abamarayika ko badashobora kugwa uranyikorombereje ariko haleluya amaraso rero amaraso n'urukingo rwa mbere haleluya muri iminsi mfite ijambo sengera abarwayi ariko hari ijambo rivuga ngo ibimenyetso bizagumana haleluya riranyishe muri iminsi ibimenyetso bizaguma si bizabavaho simenyetso bizahajya umunsi umwe ariko bizaguma ku bantu bizera abatizera ntibabizi niyo mpamvu batemera ko umuntu yasengera undi ngo akizwe ariko ngo ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi bazarambika ibiganza ku barwayi bakiri hari ikitonego ngo nibanywa n'ikicu ntacyo kizabatwara niyo mpamvu ushaka kubabwira ngo abantu babanze banywa amaraso ya Yesu ikica kindi bazanywa Yesu azajya amaraso abitwika haleluya n'urukingo mbese uzabona leta y'indwara yadutse babanza gukingira mbere babyubishe na buriya corona ngira ngo yabaciye mu jisho bari bube barabanje gukingira mbere sinzi ukuntu byagenze birataruka bakingira nyuma y'indwara bagomba gukingira mbere y'indwara kuko iyo wakingiye nyuma y'indwara bagukingira washegeshwe ariko iyo ukingiwe mbere indwara yarigeze aha isubira hariya ni nayo mpamvu rero nshaka kubwira abantu banyumva kuri iyi kamera nibabanze bashake urukingo rw'amaraso ya Yesu ibindi bizaza nicyo bazanywa cyose njye ngira agahinda nkumva abantu bivugisha babarokore ngo basa umuntu w'umukristo bamuroga ngo ntaba ari umukristo ababujijwe n'iki kandi Yesu yaravuze ngo nibajya nibanywa ntago yavuze ngo nikigera nkariya nikizabafa oya aho nimunywa nikico ugomba ko bakinyoye gishobora kwinjira mu nda ariko cyageramo kigasangamo amaraso nikigira icyo kigutwara akoze cyane yarakoze cyane rero uyu mubyeyi ngayo nguko ni nkingo araryoshye kuganira nawe hari byinshi umuntu yakubaza ariko tuzajya natubikomeza hari n'ubutumwa twashaka kuvuga ariko adakomeje gukora igihe cy'umwanya iyo bibaye birere nabwo harakomeye bibangamira abantu ariko muri byose Imana ishimwe hanyuma watangije rwa rubuga abantu bajya bakurikira urubuga rwa YouTube channel rurahari turaza no kurwereka abantu wagira Yesu Janine uretse n'ibyo ngibyo afite na nimero wamuhamagara abahari ubwo iyo atagiye mu ivugabutumwa cyangwa atagiye mu masengesho kugira ngo ese uba kuri WhatsApp mbaho cyane ngo naba ntabaho njye umuso byiza iyo umuntu akubuze kuri telefoni isanzwe iyo kwamukingira ngo nibwo umuntu uburyo bwihuse nimero yo kuri njyewe umunsi njye ndaboneka binafatitse bitari kuri WhatsApp umunsi wo kuwa mbere wose wari umunsi wo gusengera abarwayi guhera saa munani kugeza saa kumi nabwo byaje bitese nararwaye ndananuka ngera mu biro 38 noneho mu gihe nabaga ndwaye Imana yarambwiraga iti nusengera abarwayi kugira ngo uzakire hazajya haba akantu kangana gutyo kakara narabasengera guhera 96 ndwaye ubwo bimvaho 2005 mva kuri 38 ngera kuri 70 ibiro ubu narabigabanyije kubera agasiporo nsigaye nkora agasiporo ndashaje ntagakoze ne sinazabasha no kugenda nimwe na rimwe ariko nsigaye nduha noneho rero arimo urumva ubwo rero ni ukuvuga ngo maze gukira nacyaga nsengera abarwayi mu rusengero ngira ngo urabyibuka nkafata umwanya ejo bundi rero Imana irambwira iti nduma ashaka gukora icyumba cyo gusengera abarwayi ndanga we mana nubwo ubona ntuye hariya cyangwa ni Kigali ntwari munzi mwigeze mubona ngira icyumba oya rwose ibyo sinabikundaga no mu Bugesera rero ubagiye gushira nk'ukwezi pe nta nsengera mu yandi magurupa ko nta byumba ngira iwanjye irambwira iti rero uragomba gusengera abarwayi uziko nagiraga ingengabitekerezo yo kudasengera umuntu kuri telefone nkabane reka da azajya gusengera umuntu kuri telefoni ntoya ariko none Imana yarambwiye iti sengera abakizwa n'abadakizwa bose ubasengere harimo abakize kandi ubwo batakize ni akazi kabo kusimbura n'urupfu ushobora gusengera umuntu ukamwizeza ibitangaza ngo wenda ntazapfa abasha gukira na Yesu ntiyabakijije bose noneho rero si uko se kandi naho itadukiza uburongera icyumba saa munani ku wa mbere baraza kugeza saa kumi umwuka yakurura tukageza saa kumi n'imwe abasengera bakigendera ibyangombwa by'umurwayi akenera mutuma azana kwizera kwe nta mafaranga muca azana kwizera kwe nkamusengera
abari hanze y'igihugu ro banyumva bajya gakinira ko basengera nkanga uyu none uhimana yarabinyemereye nta gusengera wibereye iyo imana igakora igitangaza haleluya hanyuma bashaka kuvuga nimero rero nimero wanshakiraho ni 07788450573 iyo niba no kuri WhatsApp bakeneye na Tigo wenda irahagije 07788450573 ya murakoze cyane kandi turabashimiye umwanya mwiza n'ikiganiro nge rero hari ukuntu ngira karerije ko gukunda ibyo bintu bya kera ibintu bya kera nibyo byiza kubera ko ngiriye umutwaro w'abakiri bato bamwe batabimenya natwe wenda twakuze dusanga mwarabimaze mwarabiriye turi kugenda dusa n'abaryibisiga ariko ntacyo murakoze rero reka tubasabe arega batwemereye tukabigisha ariko nyine viziyo baba arimo bumva nyine nk'ubu nk'uko batutasirimbye ngo tujye mu kirere nk'abantu b'abana bazumva bitaryoshye ngo hari abo bizaryohera turagushimiye uri data wa twese mwiza umurimbyi yakuririmbye haravuga ngo uzi intege nke zacu ariko ngo uradukuyakuye ngo uturinde shitani n'abadayimoni batatwangiriza ubugingo ubugingo cyane ubu twicaye hano tuvuga ku by'ubugingo ntabwo twakabuze kujya mu yindi mirimo yacu yatwinjiriza ariko twishakiye iby'ubugingo yicano ndayisengeye iha umugisha mwami imana ubagirire neza aba bana ndabasengeye yewe data wa twese wo mu ijuru ubaho ubwenge n'ubuhanga twagiye tubona amacano menshi akora ntazagaruke ariko iyi ngiyi izahoreho data wa twese wo mu ijuru turabasengeye ubaho ubwenge abantu benshi babujijwe gukora imirimo yawe neza kubera kubura ubwenge kandi naba ni abakozi bawe ibituganiriye nibigera ku bantu hirya no hino bazaba ari abakozi bagukoreye mana turagushimiye nange ndagushimiye ko nongeye kugaruka guhura n'umunyamakuru uwiteka niwe wabishatse hari ababikeneye cyane ntitwabikora warabishatse rero nange ndakwinginze kugira ngo umugirire neza uriya mukamerane nawe umugirire neza twese tugire neza ikiruta byose uzaduha ubugingo budashira duhamagaye imana n'umwana n'umwuka wera mukomeze kutwigisha no kwigisha abazumva ibi biganiro dukoze tubisabye mwiza